ibihe byiza kuri ukurikiye Kigali News ndagusuje kandi nguha ikaze mara makuru kandi mbona umwanya wo kwifuriza kugira ishya n'ihirwe mu byo ukora umunsi ku munsi kurugeza hano bwa mbere tuguha ikaze kandi turakwizeza ko ugeze ku isoko y'amakuru yize hano mu Rwanda ariyo Kigali News aho tubageza amakuru bagenda bavugwa iryo na hino yaba hano mu Rwanda mu karere ndetse n'andi yatandukanye ku isi Munyemere twihuse cyane imboni za Kigali News tuzerekeze mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru aho mu karere ka Musanze muri gare ya karere ka Musanze humvikanye inkuru ya tebe benshi guhamuka ndetse abandi kabatera ubwoba aho umugenzi yanze gusohoka mu modoka maze bakagerageza kumuterura intebe yari yicayeho gusa ibyakurikiyeho bikaba byateye benshi ubwoba ushobora kwibaza se uyu mugenzi yaba yaravaga he mbese niye mpamvu yaba yaranze gusohoka mu modoka mbese niki abari bari muri gare bakoze cyangwa se baje gutangariza itangazamakuru ese niki inzego z'ubuyobozi zaba zatangaje kuri izi mpagarara zavutse hano mu karere ka Musanze ibi byose kabyo tugiye kuza tukuvira imuzi n'imuzingo nyuma yo gufata akaruko gatoya nongeye kuba ikaze kuri mwese mu ndayimo twekeka ku modukuriki Iyi akaba Kigali News ishakira urukumbi ry'amakuru yize hano mu Rwanda. Kurogeza hano bwa mbere turagusaba ko hoteli inkunga yawe uyu munsi ukawara munsi hano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa abonuka kanda haza n'akazugiro ka kanda ho maze ukabemeje ko uzaho rukurikiye Kigali News byiteka ryose. Bunyemereye twihuse cyane imboni za Kigali News nkuko nayikubwiye tuzerekeze mu karere ka Musanze aho tugiye guhera amakuru yacu ku buryo burambuye aho masaha ya saa yine za mu gitondo kuri wa 18 Werurwe umwaka 2024 mu karere ka Musanze muri gare ya Musanze humvikanye inkuru ya tebe benshi guhamuka nibwo imodoka ya Jaguari akaba imodoka yitwaye abagenzi ivuye mu gihugu cya Uganda yinjiraga muri gare ya Musanze maze abagenzi bavamo nk'ibisanzwe bakaba bavuyemo maze hasigara hicayemo umudamu umwe uwo mudamu akomeza kwicaramo benshi bakaba bari bazi ko ashobora kuba afite ikibazo wenda nk'icyo guhaguruka gusa ngo shoferi yaje kumwibutsa yuko bageze iyo bajya maze amusaba kuba yasohoka ariko umudamu agakomeza kumureba ntavuge ntakorore cyangwa se ngagire ikindi yatangaza bikomeza kumucanga maze nawe ageze aho ngaho yitabaza abaturage n'inzego zose ni umugore wo mu kigero cy'imyaka 50 y'amavuko akaba ari mu kagari ka Buramira umurenge wa Kimonyi akarere ka Musanze aho yaje kuba yateza impagarara muri gare ya Musanze mu gihe cy'amasaha agera kuri abiri yose ni nyuma yuko yanze gusohoka mu modoka abari aho ngaho bagakeka ko yaba yaruzwe ndetse abandi bakavuga ibintu bigiye bitandukanye nkuko bisanzwe abagenzi basohoka mu modoka iyo bageze iyo bajya ariko umugore umwe ndetse wari uri mu modoka ya Jaguari akaba yaranze kuba yasohoka mu modoka mu gihe abandi bagenzi bose bari basohotse mu modoka bashizemo nkuko nabikubwiye kandi umushoferi aje kuba yamwibutsa ko agomba kuba yasohoka umugenzi akomeza kugenda mutumbira gusa kuko nta kintu na kimwe yamusubizaga maze undi nawe biramuyobera akomeza kumuhatira ko yasohoka ariko bikomeza kunanirana nibwo umushoferi yitabaje abasekirite cyangwa se abashinzwe umutekano muri gare ya Musanze kugira ngo baze bakemura iki kibazo dore yuko umugore yari yanze kuba yasohoka muri imodoka abasekirite bakiyagera ngo basabye uwo mugore kuba yasohoka mu modoka bibi by'ubusa ntiyagira icyo abasubiza akomeza kwicecekera ndetse akabareba asa n'udahumbye Ibi kandi wayina ku minota myinshi yakomeze kuba yashira abagenzi muri gare bagenda babimenya ndetse bagenda bibaza icyo uyu mugore yaba arimo gukora muri iyo modoka dore yuko yari yanze kuba yayisohokamo Ibi ngibi bikaba byarakomeje kugenda bihuruza batari bakeya bibaza ibya byabaye kuri uwo mugore benshi bakavuga ko ashobora kuba yaruzwe Ibi ngibi bikaba byaratangaje benshi ndetse abandi bakavuga ko uwo mugore ashobora kuba afite ikibazo nk'uko byagendaga bitangazwa n'abantu batari bakeye ibintu bikaba byarakomeje kunanirana maze bigezeho ngo bitabaze inzego za polisi gusa ibyakurikiyeho bikaba byaratunguye abatari bakeye
Ibi kandi bikaba byaragiye bigaruka n'abantu bagiye batandukanye bavuga ko uwo mugore n'ubundi ubusanzwe ngo yaratuye mu gihugu cya Uganda ndetse ngo akaba ari naho ngo n'ubundi yarasanzwe aba akaba naho yaraje aturutse maze bakabishimangira bavuga ko ashobora kuba yarozwe nabo mu gihugu cya Uganda. Umwe mu bari bari muri iyo gare akaba yagize ati imodoka yamugejeje hano maze bategereza ko asohoka baraheba ari nako ngo amuvugisha ntabasubize. Iyo modoka yageze hano saa yine maze igera saa sita itarasohoka nibwo basekirite batanu baje bashaka kumuterurana n'intebe ariko intebe yanga kuva hiri ndetse bakaba bariyambaje n'abandi bantu ariko bigakomeza kunanirana nibwo bahise biyambaza polisi. Gusa polisi ibyo yakoze bikaba byaratangaje abatari bakeya ndetse abandi bakayikurira ingofero kubera ko mu kanya nk'ako guhumbya yakoze igikorwa cyari cyananiye abari muri gare yose ya Musanze maze benshi bakoma amashyi abandi babaha impundu dore yuko bakoze ibyari byananiranye abandi bavuga ko uwo mugore ashobora kuba arimo ibintu cyangwa se amadayimoni nk'uko benshi batatinyaga kuba babitangaza bavuga ko uwo mugore ashobora kuba yarozwe akaba ari nayo mpamvu n'intebe yicayeho nayo yanze kuba bayiterura ngo ive ahire. Ibi byose bikaba byarabereye ahangaha muri aya masaha maze imodoka zimwe zirahagarara abagenzi banga kujya mu modoka ndetse abandi bashaka kumenya uko byaje kuba byarangiye. Ibi modoka ya polisi ikaba yaraje maze basaba umushoferi kuba yageza iyo modoka kuri polisi maze ubwo yageraga kuri iyi polisi benshi bibaza icyaba kigiye gukurikiraho ariko biza kurangira imodoka igarutse nta mugenzi urimo benshi bibaza uko bigenze mu kanya gato nk'ako guhumbya. Icyo gihe kandi polisi ikaba yarageze mu masaha ya saa sita ikimara kuhagera umushoferi yahise atwara iyo modoka ku cyicaro cy'intara ndetse iyo modoka mu kanya gato igaruka nta mugenzi urimo. Ubwo iyo modoka yari ayitwaye uwo mugore yageze kuri polisi aho icyicaro cyayo kiri maze umugore asohoka mu modoka afite agakapu gato bahahiramo yatwikirije umwenda hejuru maze asohokamo nta umubwiye ngo sohokamo ibintu bikomeza gutangaza abatari bakeye. Mu kumenya ibanga cyangwa se icyo polisi ya ivuga kuri icyo kibazo cy'uwo mugore itangazamakuru rya Kigali News ryegereye umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru SP Jean Bosco Mwiseneza avuga ko uwo mugore nta kibazo bamusanganye akaba yaragiye koherezwa mu muryango ndetse akaba yarahise yoherezwa mu muryango avukamo mu murenge wa Kimonyo. Magambo yagize ati ni umunyarwanda wavaga mu gihugu cya Uganda atinda guhaguruka mu modoka abantu bagira ngo yagize ikibazo barabitumenyesha tukiyagera dusanga nta kibazo na gitoya afite ashatse gusohoka kubera ko hari abantu benshi bimubera ihurizo ko atashobora kuba yasohoka muri abo bantu maze ahitamo kwigumira mu modoka ariko twamuzanye hano tugiparika imodoka umugore asohokamo yitonze maze aradusezera akomeza urugendo aho yari agiye iwabo mu murenge wa Kimonyo. Ibi ngibi umuvugizi wa polisi yabitangaje ubwo yari akimara kuba iki kibazo. SP Mwiseneza akomeza agira ati abantu nibirinde ngo byacitse bavuga ko bashobora kuba bamuroze ariko twarebye dusanga nta kibazo na gitoya afite ahubwo abantu bo bakwiye guhindura imyumvire ndetse kuba umuntu yatinze gusohoka mu modoka nta byacitse kubera ko ashobora kuba afite ibindi ahugiyemo bishobora kuba byanatuma n'ubundi agira ikibazo kubera abo bantu baba bamushungereye ndetse akomeza yihanangiriza abantu bakwirakwiza ibihuha kuko atari ibintu byiza ndetse akaba ari ibintu bihanwa n'amategeko. Ni nangaka yadusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira ishakiye rukumbi ry'amakuru yize kandi agezweho hano mu Rwanda. Yeah.